batangaje ko permis mu Rwanda cyangwa se driving license igiye guhindurwa muri buno buryo. Permis mu Rwanda ngo ibona umugabo igasiba undi, rero kuyibona ntabwo byorohera abantu pe. Niyo mpamvu bamwe batanze kino kibazo bagira bati ko permis mu Rwanda babitoroshye kuyibona ko kidahinduka mpuzamahanga tugahora duserera. Ubu twabuze akazi, abakire b'abanyamahanga ntabwo batwizera kandi tuzifite, ntabwo twazikoresha mu bihugu by'amahanga pe. Ubu none ayo tugiye mu mahanga barayidusaba tukarya indimi, kandi abanyarwanda tuba tuzi ibinyabiziga, kuko kugira ngo ubone permis nyarwanda bisaba kuba utamashamasha mu gutwara ikinyabiziga. Ni ukuri turababaye mudufashe kuko twibaza impamvu ikaducanga. Polisi yo mu Rwanda ikimara kumva iki kibazo yahise itangaza yuko ari umushinga wo gutangira gutanga permis mpuzamahanga, ngo hari icyizere gishya ku banyarwanda, cyane cyane abatwara ibinyabiziga bikora ingendo zambukiranya imipaka n'abifuza gushaka akazi mu mahanga, nyuma y'uko polisi y'u Rwanda itangaje yuko ari gahunda iri gutegurwa izatuma u Rwanda rutangira gutanga uruhushya mpuzamahanga rwo gutwara ibinyabiziga, urwo bakunze kwita International Driving Permit IDP cyangwa se permis mpuzamahanga. Iyi gahunda yatangajwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda SP Boniface Rutikanga mu gihe bakomeje kwibaza impamvu u Rwanda rutaratangira gutanga uru ruhushya nyamara ngo rwarasinye amasezerano mpuzamahanga rike gutwara ibinyabiziga. Kino kibazo ngo cyazamuwe n'abashoferi. Kino kibazo bakigarutseho nyuma y'uko umushoferi utwara amakamyo gukorera ingendo ze mu mahanga agejeje ku munyamakuru Radio TV10 Oswald Mutuyeyezu amusaba yuko yamukorera ubuvugizi. Uyu mushoferi yavuze yuko abanyarwanda benshi bafite impushya zo gutwara ibinyabiziga zo mu Rwanda bahura n'imbogamizi igihe bashaka akazi mu bihugu byo hanze. Yasobanuye yuko abakoresha benshi bo hanze y'u Rwanda basaba International Driving Permit IDP cyangwa se uruhushya mpuzamahanga, ariko abanyarwanda ntibabasha kuyibona kubera ko itaratangwa mu gihugu cy'u Rwanda. Yagize ati hari ikibazo gikomeje kubangamira abashoferi b'abanyarwanda batwara amakamyo bifuza kubona akazi mu mahanga. Kenshi dusabwa International Driving Permit ariko tukayibura kuko u Rwanda rutarayitanga. Yongeye ko iyo permis iramutse itangiye gutangwa byafasha abashoferi benshi kubona amahirwe y'akazi ndetse no gukora mu bihugu bitandukanye rwose byo mu mahanga. Nyamara ngo u Rwanda rwasinye amasezerano mpuzamahanga. Uyu mushoferi yanagaragaje ko ikibazo kitumvikana neza kuko u Rwanda rwasinye amasezerano mpuzamahanga ajyanye no gutwara ibinyabiziga. Yibukije ko igihugu cyabaye umunyamuryango w'amasezerano ya Geneve kuri tariki ya 5 Kanama 1964 bikaba ari amasezerano ashyiraho uburyo ibihugu bishobora gutanga impushya mpuzamahanga zo gutwara ibinyabiziga. Yasabye ko ayo masezerano ashyirwa rero mu bikorwa ku buryo abanyarwanda babona urwo ruhushya nk'uko bikorwa mu bihugu byinshi. Polisi yasibasubiza iti muhumure kubera yuko uyu mushinga urahari. Asubiza kuri kino kibazo umuvugizi wa polisi y'u Rwanda SP Boniface Rutikanga yavuze ko iyi gahunda iri gutegurwa kandi vuba. Yasobanuye ko umushinga wo gutangira gutanga International Driving Permit wamaze gutegurwa ariko utegereje kurangizwa mu buryo bw'amategeko. Yagize ati nibyo koko hari umushinga wo gutanga International Driving Permit cyangwa se uruhushya mpuzamahanga, akaba ategerejwe iteka rya minisitiri riteganya ibijyanye n'iyo permis. Ibi ngibi bivuze yuko mbere yuko uru ruhushya rutangira gutangwa hakeneye gusohoka iteka rya minisitiri rizagena uko ruzajya rutangwa n'amabwiriza rugenga. International Driving Permit cyangwa se permis mpuzamahanga ni inyandiko yemerera umuntu ufite uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga rwo mu gihugu cye gutwara ibinyabiziga no kwerekana mu bindi bihugu byemereye iyo gahunda. Abatwara amakamyo mpuzamahanga bavuga yuko iyi nyandiko ikunze gusabwa kenshi n'abakoresha, ibigo bitwara abantu n'ibicuruzwa ndetse n'inzego zishinzwe umutekano mu muhanda mu bihugu byinshi. Niba tangira rero kuyihabwa abanyarwanda bizaborohera gusaba akazi ko gutwara ibinyabiziga mu mahanga ndetse no gukora ingendo mpuzamahanga mu buryo bworoshye kandi kurushaho. Ngo permis nyarwanda kandi isanzwe izwiho ibizamini bikomeye. Mu gihe bategereje gahunda ya IDP izashyirwa mu bikorwa, ngo permis mu Rwanda isanzwe izwiho ibizamini bikomeye cyane. Abenshi bavuga ko kubona permis mu Rwanda bisaba gutsinda ibizamini byanditse ndetse n'ibikorwa mu buryo bwa politike bigakorwa neza ku buryo atari umuntu wari wese uyita uyitsindira. Ibi bituma hari abemeza yuko abashoferi bahabwa impushya zo mu Rwanda baba bafite ubumenyi n'ubushobozi bukomeye mu gutwara ibinyabiziga. Nubwo rero polisi yemeje ko umushinga uhari ariko ntabwo iratangaza igihe nyacyo abanyarwanda bazatangira kubona International Driving Permit. Kugeza ubu ngubu gisigaye no gusohoka ku iteka rya minisitiri rizagena uko uruhushya ruzajya rutangwa, ibisabwa kugira ngo rubone ndetse n'uburyo ruzakoreshwamo. Abashoferi n'abifuza gukorera mu mahanga bavuga yuko bizeye ko iyi gahunda izashyirwa mu bikorwa vuba kuko ishobora kuzabafungura amahirwe mashya y'akazi ndetse no koroshya ingendo mpuzamahanga. Ngahe nguko rero ko bya permis mu Rwanda byifashe ndetse urumva yuko basabye ko rwose babafungura permis mpuzamahanga bikajya biborohera kujya gutwarira mu mahanga ndetse bakabona akazi bahawe n'abanyamahanga cyangwa se bikaborohera rwose kujya mu mahanga. Polisi y'u Rwanda rero batangaje yuko iyi gahunda ihari ndetse iteka rya minisitiri ariryo risigaye kugira ngo babikonfirime cyangwa se babyemeze. Reka rero tubitegereze turebe nibiramuka bije n'amahiri. Bababwira ni Karagace mu Nyacyaremwe Nyabari Obed nangi n'isoko y'amakuru waruteze amatwi. OB Time.